Niko se sha, ni Rukundo, ni Bosco, ni Claude, ni Jean Marie, ni Jemuve, ninde koko, ko bose nzi ko dufitanye ikibazo? Ninde ukuri inyuma? Eh? Mbwira sha, mbwira udatuma bamfata mwana, dore waba umpemukiye. Oh God, please, no! Umva, njyewe reka nkubwire, ntabwo ari ibya kintu, ntabwo ari iby'abajura, ariko nabanye n'abasamba, mana nanjye, mana n'ibirara, mbana n'ibiki, man, uhora wikeka ko bakuriho. Ntabwo ari ibyo. Ngenda ndaza kukubwira inkuru ishimishije. Izi nkuru ibaye ni umuti, ni umutibwa, ni n'uruhu rw'imbwa, irashimishije. None we najya kuyikubwira ukiruka. Va hano kambere nkubwire ibyiza. Dore, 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 wari unapfa, ariko inzara yari ikwishe. Rwose ino nkuru tuma ubyimbuka cya iyo nda yawe. Uvuze ngo inkuru nziza? Wowe fayo, wakira kana nkubwira. Ariko se Asa wikeka ubundi wibye amahene, wiba inkoko, wiba na za fusumbiri, umuntu wiba n'imbeba za kizungu, none ubu bazakwica. Weve, nkubwira akaka wa. Umva se we, rero mbwira vuba vuba tuve hano hantu, Jamara akunda kuhaca atashye. Ese wewe ubundi Ese wambwiye mwana, ubundi kari ishyamba rwose by'imbeba za kizungu n'iza Mbwira. kijyambere. Ve hano nkubwire, nta kintu, nta muntu. Mbwira ariko. Wowe ubundi abo wibye akarere benshi nibagucakira ko bazagutendeka kuri Nambwira. sharupanga, nimba ari sharupanga ufite ibibazo, ndagapfa ibintu biba bibaye. Noneho sasa. We, mbwira iyo nkuru vuba vuba. Ese kuki utajya wumva, man, itangazo? Sitwika. Noneho ibintu bigiye ndagapapurwa. Agomba mu Birashimishije, wakira wigira ubwoba. Ntabwo wari wumvise itangazo se? Wapi. Nzi ko urizi, ahubwo wari uri kwijisha. Wowe, Nari nzi ko ugiye ku muhanda, ugiye kwataka umusore wari umaze ido, none wari ushyizemo sha ya mizigo wikoreraga. Ubu se uzongera kwikorera ibiro Leta zigiye senkanya? kongera gutanga ibiryo. Ikigoryi, ndababwiye ati noneho ibintu byabaye uno munsi, bagize ute, baturekuye korona, baturekuye none. Baturekuye, ijambo mvuga ntabwo uryumva, ni ibyishimo gusa. Ya mizigo wikoreraga, none hasi uzongera kwikorera ibiro 100, man. Karanze ahita ngahindura, man. Se suzuka aravuga ko mfite abakiriya. Ubu none Ubu ni uguhita Ubu mpindura, nta bintu byo kugenda. Ariko wari upfuye, ino nzara ari ikwishe. Reba sha. Reba, amaguru asigaye angana n'amaboko. Moto yanjye yari imaze iminsi idatwara imizigo sha, kanjye gukarita. Oh no. Wakigoryi ko udakomeye, wabyibagiwe. Karitasi rwahimba rugiye kwikorera imizigo. We ko mwirukanka, mwabaye iki sha? Ntabwo muzi ibyabaye? Ibiki se byabaye? Wese ntabyo uzi, ntabwo mujya mwumva radiyo. Ibiki Ahubwo mwebwe banza muri abajura, kuki mubona abantu mukwiba? Ahubwo banza umbwire. Ntabwo muba mureba ko moto mba nayihagurukije? Jama, ariko rero ndiba menshi mwe. Mbese iyi ni moto sha? Umva, moto yanjye bayemerewe gutwara Mbese imizigo. bose muri kumwe wa kintu. Jama, ariko nzi ko ari ndimo menshi, muri kumwe cyangwa naho kutubwira ngo twabaye iki? We, tubwire. Ko mupfukamye se ubundi? Muhaguruke tuvugane, ntabwo muzi ibyabaye. Urabona byimye sha. Ntabwo muzi Tubwire ibyabaye nyine. se, ntabwo muzi Kwishisha ibyabaye do. Ubwa mbere nirutse, n'ubwa kabiri ndirutse, ubu ngubu hagiye kuza n'undi niruka umuranza. Bwira nawe. We ntabwo Ninsanga ari ubukoryo, ndahita ntabwo ubizi. gukomagura. None uyu munigo ureba nubuno ntabwo ari ubusazi, byamukukiyemo. Ariko uretse ko yanasaze, ngaho tubwira. Iyi moto ndagapfe. Umusazi aragwa. Ntabwo mujya mwumva abakuru mwe. Yakorewe mu Butaliyani, kugera mu Rwanda barayishyura. Uwa mbere ni akazi. None basigaye Ku wa bazishyura. mbere ni akazi. Ye? Ngo akazi? Ngo Akazi gaki? nyine. Ngo gaki? Akazi. Wagikaritasi, ibyo ari byo bitumye nirukanka imisozi yose ngurukana n'ibyo biti. Bajya bavuga ngo umusasa arasara akagwa ku Ibyo ijambo, bintu ariko wowe byitubwira uri igicucu. Nta nubwo uguye ku Ku ijambo, wa ahubwo mbere ni ikigo. akazi. Dore igikaritasi kiri kumbyina. Wowe ushaka kuvuga ko ari wowe ufite radiyo ifite amabuye y'umukara kurusha ay'abandi, cyangwa niba ufite radiyo y'umukara? We, muri kunziza iki? Kumva banaponza, man. Akazi katagiye. Ikibazo Wakira. nuko ndi kubona ntangiye kuvunika. Umva sa, nta muginga, man, ibintu. Uriya ibintu yaradukoreye. Tujya kwiyegurira, man, amasaro bita umwana Mbere yo twigire kugenda, mu reka kazi. maze nguhereze ubutumwa bwa riratangazo n'inkingi waryumvise, Aha. noneho tubwire n'abandi kugira ngo babyumve neza. Amaginga nawe Dore tutagira ukuntu noneho ukuntu amaradiyo. byamaze, amashuri arakomeza gufungwa. Amaye. Ehe, uriya ntabwo uzi ubizi se? Arakomeza gufungwa. Insengero atingi gusenga bimwe, wagenda ugiye gusenga, ugiye kureba abakobwa, ntabwo uzongera. Mana, uransebye. Ngaho basi tugiye kwizana Noneho amasarubeti. mfata ibindi se. Moto ni n'amagare wapi, birakomeza gutwara iki? Ibiribwa, gutwara abantu ntabwo Ese ko byemewe. numva ari akazi? Kandi ahubwo wibuke ko moto zigiye kugusimbura. Harakora abandi n'abandi noneho ubwo. Noneho ubu ngubu twagiye mu bakora, mwemerewe kujya gukora, mwe mufite akazi kagira ute, kabahemba. Musaza kuvuga abakora mu nganda, inganda nazo bazigize. Ubwo noneho ya mizigo bajyaga bikorera, ya maferabeto y'inganda, urakomeza wikorere. Zirariye. Bajya bikoraga ibiro bibiri. Noneho wumva ikindi, noneho natwe dusanzwe dukora akazi gasanzwe, nimba nicururiza akantu hariya, ndagenda ncuruza Ikarito. bisanzwe, ubwo byo birakomeza nk'isanzwe nk'agakarito kanjye. Ariko turatewe 2 days imbere, dore naguzemo aka gapira shaka kuri iriya karito, mwana, ntabwo Ariko baza wayisuzuma. wari wanibye, mani, buriya kariya karito kakugurira. Gakora n'ibyo 10. Tugende, mani. Umva si ikindi. Mani, rega mani. Twemerewe Rega, isarubeti ntabwo imeshe. Ariko cya kintu kigarutse naryo nimeshe isarubeti, ariko agapfukamunwa, nubwo tubyemerewe, ntabwo twemerewe gusohoka tutakambaye. Nta modoka Aya, watega ako se ntubizi utambaye ko tugafite? agapfukamunwa. Kandi niyo naba nagafite ni ukuki? Ariko numvishe ngo n'imodoka zijya mu ntara ntabwo zigenda. Ntabwo zigenda, kereka bano bafite izabo nyine, ariko nabo bagenda Ntizijye zimfite iyanjye n'uzi. Yawe se yihe wagisaba? Reka tugende, turakiniga, turakyemeje, ariko bari umuntu w'abandi bishinguye. Bye. Ni n'injiji, umuntu utwara moto Tuzahurira y'igiti. mu ijoro, mwana, nadushinja. You mad, bro? Why you mad, bro? I ain't mean to. Oh, no.